Baikaze mu kiganiro cyacu kiganiro nitembera u Rwanda na BTN by'umwihariko urimo kubona ubwiza bwo mu gituri navuga ko tuburi hejuru aha hasi mubona mu karere ka Rubavu neza neza iyi ni hotel Peace View Hotel Kivu Peace View Hotel Kivu Peace View Hotel kugeza ubu ngubu niyo turi kumwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho ari nayo irimo kudufasha kuba twazamuka umusozi witwa Nengo Mount cyangwa se umusozi wa Nengo reka mubwire ngo ahangaha tugeze nko mu kilometero kimwe n'igice twurira umusozi nahagiye ibyuya ni byose yewe nawe turi kumwe kuko mwakomeje kugenda mubabona kuri televiziyo ibyuya ni byose reka rero mubwire ngo ikiganiro cyacu uyu munsi tugiye kuzamuka umusozi wa Nengo tugiye kugenda tugere hejuru tugiye kugenda turebe amateka y'intambara ya mbere y'isi yose aho ingabo z'abadage ingabo zarwanaga icyo gihe zari zifite ibirindiro abaturage by'umwihariko bahangaha bari bariho icyo gihe babayeho mu bihe bikomeye cyane tekereza kuzamukana imifuka y'amasasu ukayizamukana ahangaha dore ko icyo gihe nabwo byari ibintu byari kayika kuzamukana imicanga aha hasi umugezi mwakomeje kubona ni Sebeya wambuka Sebeya ukazamuka kuri uno musozi reka dukomeze tuzamuke nitugere ku gasongero nabwo muraho muno ikiganiro nitembera u Rwanda twakomeje kugenda tuzamuka umusozi wa Nengo turimo kugenda tuwugera ku gasongero nk'uko mubibona rwose ndamutse ntembe naruhukiramo hasi iyo ngiyo ariko noneho ntabwo byakunda ko natemba reka nkubwire ngo abasportifu niyo mpamvu kuri uno munsi ikiganiro cyacu abo twagendanye bo barimo kwihanagura ibyuya ariko ikiganiro cyacu cy'uyu munsi niyo mpamvu tubabwira ngo burya gutembera ntabwo ari uko umuntu aba ahaza ahubwo gutembera ukoramo na siporo kuzamuka uyu musozi ureshya gutya niyo mpamvu mpagaze ahangaha kugira ngo mbereke ko murebemo hasi ukuntu hameze turi ku musozi hejuru ucishije amaso yawe aho ntunze gutya hariya ntabwo ari umujyi wa Gisenyi ahubwo hariya ni mu gihugu cy'abaturanyi ba Congo hariya ni Ingoma ariko nk'uko mubizi abazungu nibo baje baradutandukanya baca imipaka mu buryo runaka hariya rwose urabona ko hakabaye hitwa ko ari mu Rwanda ariko kuri ubu ngubu ni mu gihugu cy'abaturanyi ba Congo reka mubwire ngo mu kiganiro cyacu reka tubanze duhereze umwanya Padiri Emmanuel aze atubwire byinshi kuri uyu musozi anatubwire wenda amateka amwe n'amwe agenda buberaho Yes turakomeje rero n'ikiganiro cyacu nk'uko mubibona ni Padiri Emmanuel agiye kubanza tubwire by'umwihariko aha hasi mubona inyizira uyu mujyi mutoya uri ahangaha uriya ni inyubako imwe ni kuri Kivu Peace View Hotel reka nkubwire ngo mu kiganiro tembera u Rwanda cyacu cy'uyu munsi nanone turi kumwe na Padiri Emmanuel wanadufashije kuzamuka umusozi wa Nengo burya abapadiri nabo bakora siporo kandi byiza cyane Padiri tuguhaye ikaze mu kiganiro urakoze cyane ndagira ngo ubanze noneho ugaruke wibwire abanyarwanda badukurikiye mu kiganiro wibwire abakurikiye tembera u Rwanda ndetse unagaruke kuri uno musozi muri rusange ariko tugiye gukomeza tunareba amateka y'uno musozi murakoze cyane nabanza kubashimira nanjye nshimira n'abakurikiye BTN TV nitwa Padiri Emmanuel bampori neza nkaba ndi umupadiri wa Diyosezi Gatolika ya Nyundo abakorera ubutumwa muri paruwasi ya Gisenyi hariya hafi y'Ikivu imbere y'akarere ka Rubavu aba kandi ndi umuyobozi wa Kivu Peace View Hotel mubona hariya hasi urayibona hariya twavuye turahitegeye kabisa njye icyuya cyane umuyobozi wacu turi kumwe rero n'umuyobozi wa Kivu Peace View Hotel reka noneho atubwire uyu musozi mu bintu by'ubukerarugendo byo nkeka ko ufite byinshi usobanura ntabwo nabasuzwe kuba nambaye ingofero turi muri siporo murakoze cyane uyu musozi usobanura byinshi muri siporo mu bukerarugendo by'umwihariko kuri Kivu Peace View Hotel mubona hariya uyu musozi uri uherereye mu kagari ka Nengo witwa Nengo ariko n'akagari ubwako bakitira umusozi kitwa Nengo mu murenge wa Gisenyi ariko hariya mureba aho hoteli yubatse ni mu kandi kagari ka Rwaza umurenge wa Rugerero uyu musozi uri imbere y'iyi hoteli wabereyeho amateka menshi bituma abakerarugendo batugenderera n'abandi bantu bashaka gukora siporo
bashaka ko tubafasha kugira ngo bawuzamuke bamenye amateka yahabereye cyane cyane ko hari ibirindiro by'ingabo z'abadage mu ntambara ya mbere y'isi yose bafatanyije n'abanyarwanda birumvikana none ukaba ari n'umusozi by'umwihariko wa siporo aho umuntu ashobora kuzamuka mu kuzamuka agakora siporo nk'uko nimubona natwe twayikoze murakoze cyane ariko umuntu yakwibaza ngo uyu musozi kuzamuka navuga ko byoroshye ariko kumanuka nkeka ko bikomeye kumanuka bikunda kugora benshi n'abafite ibibazo mu mavi ariko iyo bibagoye tuhadufitane turaza kubereka tubanyuza iyo bibaye ngombwa ko batagaruka mugasa nkaho muzenguruka yego tukabuzenguruka tugataha twabuzengurutse bisobanuye ngo iyo umuntu ageze kuri hotel agakaraba abameze nk'uwagiye muri sauna n'amasasi n'umwihariko w'iriya hotel uyu musozi wa Nengo ubukerarugendo buberaho nitwe tubafasha tukabayobora tukahabageza tukanabasobanurira amateka y'umusozi baranabibona ko nawe rwose icyuya cyakurenze biragaragara no padre ka tugaruka tureba iyo muzanya abakerarugendo by'umwihariko muba mubona babyakira gute abakerarugendo babyakira neza cyane abakerarugendo batugenderera harimo nabaza cyari cyane babazungu bo mu Burayi baza batubaza bati umusozi wa Nengo uherereye hehe mwadufasha tukamenya ahantu herereye n'inzira ijyayo ya hafi yoroshye tukabafasha bakagerayo harimo nabaza arabashaka gukora siporo abo bose tukabirikaho banyurira bakora iyo siporo maze bakagera neza tujya muri gender balance mu bakerarugendo batemberera ahangaha nakwibaza nimba turabizi ko umugore arashoboye kandi umugore ni inkingi y'urugo by'umwihariko ndetse n'umugore wakoze siporo burya nta kimunyeganyeza kubaha kwishyira mu bikorwa imirimo ye yose iratungana mubona siporo yo kurira imisozi n'aba mama cyangwa se abakobwa babyitabira cyane siritu kubagana hoteli yacu n'abandi muri rusange bose baravanzwe baba mama baba bagabo abasore n'abakobwa barahazamuka buri wese ku mbaraga ze hari uzamuka yihuta bitewe n'uko ashaka gukora siporo hari uzamuka yitonze nawe agakora siporo nawe mu buryo bwe bitewe n'imbaraga afite byose birashoboka abo ingeri zose ahangaha zirahazamuka warumbajije kubagendera hoteli yacu abakerarugendo n'abandi bantu muri rusange bazamuka uyu musozi hari n'abandi bawuzamuka basanzwe binahaba urubyiruko bashaka kuza kuganira bakumva akayaga kuko uyu musozi bitegeye no murambi iki kibaya umujyi wa Goma umujyi wa Gisenyi bose ubona ko bazamuka uyu munsi twazamutse aha nuko twaje mu gihe batari baza akenshi baza muri weekend nimugaruka ari muri weekend muzababona murakoze padi by'umwihariko nk'abantu baturiye uyu musozi noneho ntibanakore siporo aba bantu burumva wababwira abo bantu nabashishikariza kujya bazamuka umusozi bakora siporo kandi bikanabafasha cyane ku bijyanye n'ubukerarugendo no gufasha umubiri wabo kugira ngo ubashe kuwuhumeka neza reka dukomeze tuzenguruka uno musozi tuze muze gukomeza mugenda munatubwira byinshi ku mateka yawe kuzamuka uyu musozi biragoye cyane reka nkubwire ngo ni akaya ndirimbo bavuga ngo nzamutse umusozi ndaruha ngo bambwiye ko azaza ndaruhuka reka nkubwire ngo ahangaha duhagaze kuri iyi mbuga mureba nonaha yewe nimuntu ahuririza amatwi yanyu muraza kumva turi ahantu abantu benshi basengera aha tuvuga kuva mu mwaduko w'abazungu kuva mu ntambara ya mbere y'isi noneho tugiye kwinjira mu mateka nyirizina reka nkubwire ngo mu mateka y'aha hantu tugiye kureba muri kano kanya tugiye kureba amateka y'aha ngaha hari hashinze umusaraba nk'uko Padre Emmanuel yakomeje kubitubwira ari nayo mpamvu abantu bafata umwanya wabo bakaza kuhasengera muri iri shyamba turimo muri kano kanya harimo abantu batari bake yabaje gusenga bitewe n'imyizerere ya buri muntu aha ngaha bavuga ko baraza bagasenga ibisubizo byabo bikaboneka abakobwa babuze abagabo abasore babuze abagore ibibazo byananiranye burya ibintu byose ni mu mutwe reka nkubwire ngo
tugiye noneho kumenya amateka menshi yahanga ikiganiro nitembera u Rwanda nkubwira ngo nkuko padre yabuze gukomeza kugenda bitwereka aha niho hari hateretse imbunda yarasaga igoma bivuze ngo harimo abanyarwanda barwanye intambara n'abadage muri rusange reka dukomeze n'amateka yacu koze cyane ndabanza nisegure kuko ntari umunyamateka ntabwo na aribyo nize nubwo hari byo nagiye niga mu mashuri yisumbuye ndetse no gukomeza no mu seminari bijyanye n'amateka ariko ntabwo ndi umunyamateka gusa hari mu mateka hari ibyo abantu umuntu amenya abikuye ku bandi byo bita tradition orale byinshi mu byo nzi kuri uyu musozi ni tradition orale ariko akahoza na tradition écrite ibyanditse ibyanditse ahanini nasomye mu gitabo cya Alexis Kagame kitwa En abrégé de l'histoire du Rwanda tome ya kabiri guhera ku rupapuro rw'ijana na 70 aho ngaho ubona uko avuga amateka y'u Rwanda agaruka no kuri uyu musozi wa Nengo Musenyeri Alexis Kagame mu gitabo cye En abrégé de l'histoire du Rwanda ariko akaza n'abandi bantu abavuka kubarwanya ku ntambara mbere isi yose b'abanyarwanda inaha baracyahatuye barahari ibyo babwiwe n'ababyeyi babo bagenda babidusobanurira aha ngaha rero mu byo badusobanurira abo ubwabo abo bavuka kubarwanya intambara mbere isi yose batuye inaha mu karere ka Rubavu bavuga ko aha mpagaze hari umusaraba muremure cyane wari muremure cyane ku buryo nabari mu mugi wa Gisenyi iyo bitegerezaga neza bashobora kubona ku musozo wawo hejuru aha ngaha mureba niho uwo musaraba wari ushinze ukaba waravuyeho nyuma vuba aha ngaha hari na benshi bakiri batoya bawubonye uwo musaraba wari ushinze aha ngaha ubwo nkibivuga kubyaye nayo mateka y'intambara ya mbere isi yose hanga ku musozi wa Nengo o ingabo z'abanyarwanda zafashaga abadage turabizi ko abadage bari barakoronije u Rwanda abadage bari barakoronije u Rwanda bari mu Rwanda kandi bakundanye n'abanyarwanda birumvikana ko nkuko tubisoma mu bitabo bitandukanye harimo icyo gitabo cya Alexis Kagame ubona ko umwami Musinga umwami w'u Rwanda icyo gihe yahaye abadage ingabo zo kubafasha nyinshi umutwe w'ingabo witwa Indugaruga bari barahangaha rero bafasha mu badage bari baraha bafasha abadage izo ngabo zarabafashije cyane noneho muri iyo ntambara batubwira ko ari nabwo abanyarwanda batangiye gukoresha bwa mbere imbunda mbere bakoreshaga imiheto n'imyambi ariko izo ngabo umwami Musinga yahaye abadage ngo babafashe barwanya ababirigi kuko ababirigi bari hariya hakurya igoma mu mugi wa Goma bayitaga Kongo mbirigi icyo gihe abo babirigi bari barakoronije Kongo mbirigi noneho bashaka gutera u Rwanda ngo batere abadage ariko birumvikana n'u Rwanda muri rusange noneho ubwo biba ngombwa ko abadage bafatanya n'abanyarwanda kugira ngo ababirigi badapfa kwinjira mu Rwanda nubwo byaje kubagora turaza kubigarukaho aha rero mubona niho harashinze umusaraba birumvikana ko abo mu basirikari habarimo n'abemera wenda hari barasengaga ntawamenya bashusanga barahasengeraga nihari abavuga yari iri ireba igoma niba mugi wa Goma murawubona sinzi niba abari ku hanga b'ibyuma bashobora kutwereka umujyi wa Goma aho turi hano bakaba batwereka ahantu umujyi wa Goma uri tukahabona kugira ngo bamenye hano imbunda yari yerekeye iyo mbunda yari yaje kuvaho nyuma kuvanywa n'abantu baje kuyihavana ariko ihamaze igihe kirekire ari benshi bayizi nagara mu myaka ya 63 no muri za 70 yari gihari igihe 1970 gutyo mu gihe intambara y'isi hano kuri uyu musozi yabaye mu mwaka w'1916 niho yabaye hanyuma iyo mbunda muri rusange mwari mugarutse ko yaba yaravuye hano mu muhe mwaka umwaka ntabwo bawusobanure neza ariko nkukije abona abajije benshi abantu bo muri 1960 70 80 iyo mbunda bayibonyeho bayibonyeho ntabwo ari umwaka baba barawumbwiye neza ariko murumva kwihavuye vuba ntabwo ari kera aha ngaha wenda tukira aha nahita ngaruka ku kijyanye na RDB ku bijyanye n'ubukerarugendo n'ubundi nubwo tuvuze ku mateka ariko birumvikana ko ari umusozi abantu bashobora kugira ese mubona ntacyo RDB yakora nk'ibi bisigisigi by'amateka dore ko noneho hari n'umusozi abantu bashobora kugira bashobora kuzamuka bagakoraho iyo sport ariko byibuze banahagera bakabona amateka yanditse yabibuye bashyizaho ngaho mbega bagakora petite histoire kuri uyu musozi n'ibyahabereye birumvikana RDB igenda ishaka ibyiza nyaburanga nk'ibi abantu bashobora gusura nkeka ko na hano
na hano kandi ntagari ukeka gusa ngo ndabizi ko RDB irabizi iri ku bitekerezaho uko yazabigenza kugira ngo hatunganywe neza ndumva natwe twarabitangiye ikivu piece vy hoteli igafasha abantu kugira ngo baze bahasure banabimenye hari nababaze yo mateka bwo bashaka kuhagira gusa noneho tukabibafashamo abo benshi baza kuryama kurara muri kivu piece vy hoteli noneho tukabayobora tukabageza hangaha babo bazi amateka barayisomeye cyangwa se barayumvise ku giti cyabo tukabayobora tukahabageza ariko birumvikana ko RDB byanga bikunze iyo gahunda irayifite birumvikana ko bizatanga igisubizo gikomeye cyane kuko mbere yari tradition orale abantu bakagenda bahererekanya amateka nyuma murumva ko nka Musenyeri Alexis Kagame yagize uruhare rukomeye cyane mu kwandika amateka y'u Rwanda nkanje ibyo nzi byinshi mbisoma mu bitabo bya Alexis Kagame turabafite biblioteque irimo ibyo bitabo noneho ibyo ntabwo bihagije ahubwo mu ikoranabuhanga rigezeho iki gihe harimo no kugenda habikwa ayo makuru buhoro buhoro hari ngo gusikana ibyo bitabo hari ayo makuru wenda tuba dutanga twumvise cyangwa se twasomye ibyo byose bikaba ari ibintu byagenda bibikwa kugira ngo bizagire akamaro mu myaka izaza. Yes, turakomeje n'ikiganiro cyacu kiganiro nitembera u Rwanda by'umwihariko nkuko twazamutse mbibabwira turazamutse tugeze ku gasongero k'umusozi wa Nengo. Padiri Emmanuel yakomeje kugenda atubwira amateka menshi ari kuri uno musozi wa Nengo. By'umwihariko RDB abakera rugendo aha hantu naho n'ahantu heza abantu bagomba kuza koko bakabasha kuba baryoherwa n'amateka y'u Rwanda. Intambara ya mbere y'isi yose igicumbi kirahangaha mu Rwanda. Ndetse padiri agiye gukomeza natubwira ese ni ukubera iki cyangwa se ino ntambara mu nshamake nibi nashoboka itubwire mu magambo menshi atubwira ariko byibuze ahangaha haboneka iki kubera iki hameze gutya ni gute ku musozi hari beto bigaragara ko koko yakozwe atari bya bindi by'urutare hano mu hasi hari mibuye hari mindaki imbunda batweretse aho yarire. Reka dukomeze n'ikiganiro cyacu Padre Emmanuel adusobanurira. Ngiye kubaganiriza by'umwihariko ku mateka y'intambara mbere y'isi yose hano mu Rwanda ariko kugira ngo tubyumve neza tukakubaza abo bantu barwanaga mu ntambara mbere y'isi yose ni bande bari bapfuye iki byari byagenze bite. Nkongera nkisegura rero kuko ntari specialiste mu mateka nibyo umuntu aba yasomye mu bitabo cyangwa se yize isanzwe mu ishuri ariko none ntiwakiyongeraho nababwiye ko nk'amateka y'u Rwanda by'umwihariko ngende umuntu ukunda amateka cyane ngende nyasoma mu bitabo cyangwa se nganira n'abantu nayasomye mu amateka y'u Rwanda cyane cyane mu bitabo bya Musenyeri Alexis Kagame by'umwihariko mu aya mateka yo kuri uyu musozi wa Nengo amateka y'u Rwanda muri rusange mu ntambara mbere isi yose ari mu gitabo cya Musenyeri Alexis Kagame cyitwa En abrégé de l'histoire du Rwanda tome ya kabiri. Ibi bijyanye n'umusozi wa Nengo uzabisanga ku rupapuro rw'ijana na 70. Aba barwanaga rero ahangaha mubona hari ibirindiro by'ingabo z'Abadage mu ntambara ya mbere y'isi yose kuko Abadage barakoronije u Rwanda kugira ngo barwane iyo ntambara mu Rwanda bafashijwe n'abanyarwanda ingabo z'abanyarwanda umwami w'u Rwanda Musinga yari yarahaye Abadage kugira ngo bafatanye abaha umutwe w'indugaruga nubwo ni ingabo zavuye mu ngabo zitandukanye mu mitwe itandukanye yosomye icyo gitabo cya Alexis Kagame akubwira umutwe w'indengabaganizi n'iziruguru nibyo banarasomye mu bitabo uwo mutwe iyo mitwe yombi niyo bavanyamo izo ngabo barema umutwe w'indugaruga arizo zafashije Abadage ahangaha ibi byari birindiro by'inzo ngabo z'Abadage abo barwanaga rero ni bande bari Abadage ahangaha bari bahari barwana n'ababirigi bari barakoronije Kongo bahitaga Kongo mbirigi icyo gihe. Intambara muri rusange ku rwego rw'isi yatangiye tariki niba ntibeshye 28 z'ukwa 8 mu mwaka w'1914 yatangiye icyo gihe mu mwaka w'1914 irangira tariki 11 z'ukwa 11 mu mwaka w'1918 ubwo mu Budage ingabo z'Abadage ziyemeje kurambika intwaro hasi zemeye ko zitsinzwe. Yari yatewe n'iki? Yari yatewe ahanini n'intambara ibatewe n'ibintu byinshi bari impamvu za kure impamvu za hafi
nimpamvu nimbarutse abaho nimbarutse mu ntambara abaho imbarutse kugira ngo intambara itangire ikaza ari impamvu hanini wenda y'urwitwazo cyangwa se ari kaza ishamikiye ku ibyo byose byabaye mbere noneho hakaba intambara iyo ntambara rero urebye muri make bivuze muri make navuga ko abasomye amateka cyangwa bayize muzi ikintu bita triple d'attente na triple d'alliance ni ibihugu byari byarishyize hamwe bitatu bitatu ahagana mu mpera z'ikinyejana cya 19 ibihugu byatangiye kwishyira hamwe mu bijyanye na politiki ariko no n'ibya gisirikare muri urwo rwego chancellor w'Ubudage Bismarck yasinyanye amasezerano Ubudage businyanye amasezerano y'igihugu cyitwa Autriche Hongrie cyangwa se Autrichia icyo gihugu basinyanye amasezerano ndetse n'Ubutaliyani ayo masezerano agamije kuba bashobora kunganirana cyangwa se gufashanya mu bya politike ndetse ne mu bya gisirikare ayo masezerano bamaze kuyasinya ku rundi ruhande abafaransa cyangwa se ubufaransa ubwongereza n'uburusiya nabo baje gusinya amasezerano nabo bavuga bati bibaye ngombwa igihe umuntu ashobora guterwa dushobora kumutabara ibyo bakabyita triple d'attente triple d'attente ibyo ni bihugu bitatu bimwe ku gice kimwe cyitwa triple d'alliance Ubudage Autriche Hongrie ndetse n'Ubutaliyani ku rundi ruhande hakaza ubufaransa n'ubwongereza n'uburusiya barema triple d'attente gutegereza ku noneho igihugu cyategwa cyangwa se cyagira ibibazo ikindi kigagitabara icyo kintu cyari kiriho cyo kunganirana cyangwa se gufashanya mu bya gisirikare n'ayo masezerano bagiye bagirana noneho ibyo biza kuvumburwa n'iki mu mpamvu zaje gukurikiraho hari intambara zabaye mu gice cyitwa Barika muri Barika byari bihugu byinshi birimo bya Bulgaria n'ibindi bihugu bya Serbia n'ibindi bya Slave bya Czech ibyo bihugu byari byinshi byari byibumbiye mu gice bita Barika mu icyo gice none ibyo bihugu byaje kujya bigirana amakimbirane intambara zitandukanye wenda kuko ndi kuvuga muri make ntago zose nazinjiramo none baje gupfa igihugu cyitwa Bosnie Herzegovine biza gututumba bimwe mu byo bihugu habaye intambara zigeze kuri eshatu za Barika zabanjirije intambara ya mbere y'isi yose bitewe n'ibyo ibyo bapfaga bijyanye n'indimi bijyanye n'ibihugu bamwe ibyo bafite babonye abandi batahaweho ububasha cyangwa se uburenganzira noneho urumva ko hari gututumba ikintu haje kuza rero harimo igihugu cya Autriche Hongrie cyagiranye ibibazo n'igihugu cya Serbia byagiranye ibibazo byo bihugu bibiri byombi igihugu cya Serbia hari ibyo cyashakaga kiniyenza kuri Autriche Hongrie bavuga ko cyashakaga ko ururimi rw'igisirabe rujya rukoresha iwabo noneho hari igikomangoma François Ferdinand waje gutemberera muri Serbia ahitwa Sarajevo iyo yabaye imbarutso rero intambara ya mbere y'isi yose hari mu kwezi kwa gatandatu umwaka w'1914 icyo gikomangoma cyo muri Autriche Hongrie cyatembereye aho ngaho muri Serbia bitewe n'ibyo bibazo by'imvuruza zarabaye mbere baza kumwicirayo i Sarajevo muri Serbia n'umurwa mukuru wa Serbia bamwiciyeyo biba ngombwa ko Autriche Hongrie baza ati umuntu wacu waguyeyo ngiyo byagenze bite mutugaragariza bamwishe mugire gute biza kuba ibintu byo gusigana bamwe bakanga ndetse bigira naho babahaye integuza cyangwa se iritimatuma babyira bati nimutabikora ibi ngibi turaza kubatera intambara rero yatangijwe n'icyo gihugu cya Autriche Hongrie igihugu cyitangiza kuri Serbia intambara ya mbere yose nuko yatangiye hari benshi bavuga ngo ni Ubudage n'iki ariko nkurikije ibyo namba nasomye intambara ya mbere yose kumbarutso itangira tariki 28 z'ukwezi kwa 8 1914 yatangijwe n'igihugu cya Autriche Hongrie iteye Serbia icyo gihe rero intambara ibitangira icyo bitewe nuko ibyo bihugu byari byagiye bigirana amasezerano atandukanye icyo gihe Ubudage bwahise butangira kwinjira mu ntambara buri gutabara Autriche Hongrie kuko bari baragiranye amasezerano yo gufashanya y'ubufashanye mu bya politike n'ibya gisirikare ndetse n'ibindi bihugu bigenda byinjiramo ukibaza rero Abadage n'Ababiligi ko ntaho bagaragara aho ngaho baje kurwanira inaha bate Ubudage bwaje kutera Ububiligi mu ntangiriro z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1914 bitewe n'uko Ububiligi bwari bwimye Abadage nzira yo kwinjiramo ngo bajye mu Bufaransa kurwana mu Bufaransa mu gihugu cy'Ubufaransa igihugu cy'Ubufaransa twakibonye n'Ubwongereza
ndetse n'igihugu cy'u Burusiya byari bihugu byikizamwe byitwa triple détente muri Budage bwashatse gutera Ufaransa muri iyo mivurungano intambara itangira yari taraba intambara mbere y'isi yose mu by'ukuri noneho Ubudage bushatse gutera icyo gihugu cy'u Faransa ababirigi baza kubima inzira babimye inzira Ubudage buhita bwinjira mu bubirigi butangira kurwana gutyo nyuma yaho intambara ikomeje gukura kuva mu gihe cya 1914 nyuma ya 1915 intambara itangira kugera mu bihugu bya byarakoronijwe n'ibihugu by'uburayi bihugu by'uburayi turabizi ko twagaruka inyuma ku nama ya Berlin mu mwaka w'1884 irangira mu mwaka w'1885 yatumijwe na chancelier w'Ubudage Bismarck muri iyo nama ni naho bagabanye Afrika barayigabanya ibihugu bikagenda bifata ibihugu bitandukanye ibihugu by'uburayi bikagenda bifata ibihugu bitandukanye muri urwo rwego ububirigi bwahawe Congo mbirigi noneho Ubudage buhabwa mu bihugu bahawe harimo Tanzania n'u Burundi n'u Rwanda Ubudage turabizi ko ndetse no mu myaka bakitangira gukoloniza iyo nama irangiye ya conference y'i Berlin Berlin mu Budage iyo nama irangiye Abadage baje gukoloniza u Rwanda ndetse na Tanzania n'Ubugande bashatse no gushyiramo inzira za gari ya moshi bo baje banafite gahunda ikomeye kuri ibi bihugu yo kubiteza imbere ariko ibyo ntago byaje kuduhira ntago mu byukuri byaje kuduhira mu gihe intambara yabaga byabaye ngombwa ko igera no mu bihugu byacu igera mu bihugu byacu ite ababirigi bari barakoronije Congo Abadage bari mu Rwanda ababirigi bashaka guhita bambukira mu Rwanda kugira ngo batere Abadage bari bahari ubona ko rero intambara uko zagenze mu Rwanda hari ibirindiro by'Abadage hakomeye hari hano ku musozi wa Nengo hangaha mubona hakaba bari bayobowe na komanda witwaga komanda Wittgens w'Umudage abanyarwanda kugira ngo boroshye bakunda kuvuga ngo ni bwana Tembas kugira ngo biborohereze kuvuga iryo zina niwe rero yabaga hangaha ari kumwe n'ingabo ze ndetse n'ingabo z'abanyarwanda na bibabwiye umwami Musinga yarahaye Abadage kugira ngo bafatanye mu byukuri ababirigi ntago byaboroheye kugira ngo binjire mu Rwanda ku iki gice cyerekeye hano igisenyi mu Bugoyi bitewe n'uko ingabo zari aha ngaha zari zifite ibirindiro bikomeye cyane zifite intwaro zikomeye noneho ndetse n'abanyarwanda ingabo z'abanyarwanda zari nyinshi zifasha Abadage zarahawe imbunda biza kugora ababirigi cyane kwinjira hano igisenyi byanabasabye ko kuko byabagoye kuhinjira bibananiye banyuze inyuma y'ibirunga hano hafi dufite ibirunga bya Karisimbi n'ibindi banyuze inyuma noneho bagera mu gihugu cy'Ubugande hari hakoronijwe n'Abongereza noneho niho rero bavuye binjira mu gihugu cy'u Rwanda niho bavuye binjira mu gihugu cy'u Rwanda bamanuka bagana za Kigali barahafata mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1916 intambara yabereye mu Rwanda ya mbere y'isi yose yahabaye mu mwaka w'1916 uhereye mu kwezi kwa kane ndetse ukwezi kwa gatanu kwarangiye basa nkaho biri kurangira kuko mu by'ukuri Abadage baratsinzwe icyo gihe ariko ibirindiro byahangaha ntangabo z'ababirigi zigeze zihabavana tubyumvikane ibirindiro bya hano ku musozi wa Nengo abahavuye bumvise ko i Kigali bamanutse ababirigi baciye Uganda bamanutse Kigali abandi bari bari mu burengerazuba bw'u Rwanda cyo cy'amajyepfo za Shangi na Nkombo byafashwe harabitwa ba Tomberi bari bayobozi ingabo z'ababirigi bari bambutse bitwa ba Orsen bari bambutse batangiye gufata Cyangugu noneho komanda wari urahangaha aravuga ati Bwana Tembas aravuga ati ntabwo ari byiza ko batugotera ahangaha reka tuhave tugende bataza kutugota bahava cyakora bari bafite itumanaho abanyaburayi bari barateye imbere bafite itumanaho batumanyeho bati bimeze gutya na gutya byakomeye batugose noneho babwira abanyangabo bati muze tuva ahangaha twigire inyanza ibwami tubwire n'umwami ko bimeze noneho dukomeze tugende abanyarwanda banza kwanga kuhava bati nta ngoma yavuze itumanaho mu Rwanda yari ingoma niba ibwami bakeneye umuntu hano mu Bugoyi bakaba bavuze ingoma bagahamagara ku musozi ukurikiyeho bagahamagarana bikagera kuri babandi ariko none nta ngoma bari bumvise nta kindi gikoresho cy'itumanaho bari bumvise babanje kwanga kuhava bati nta muntu wadutsinze izo ngabo zindugaruga zivuga ziti nta muntu wadutsinze turava hano kubera iki ariko biba ngombwa kubemera bitewe n'uko babumvishe ko bagoswe batigira itumanaho ryanyu ntabwo turi kuryumva baragenda rero baca inyanza Abadage barakomeza barigendera icyo gihe bavuga ko n'umwami w'u Rwanda Abadage bari baramuhaye imyambaro ya gisirikari y'Ubudage umva ukuntu Abadage bari barakundanye n'abanyarwanda cyane muri icyo gihe gitoya Abadage bamaze mu Rwanda aha mubona rero
nkuko nakomeze babwira amateka y'intambara ya mbere isi yose mu Rwanda aha muri kumbona ni mu ndaki ni ndaki yari nini ikomeza igerepfu ikanatambika nkuko abasaza babitubwira ariko hasibashe gusigara aka gace gatoya ariko murabona ko kagihari katwereka kimwe mu bimenyetso bikomeye b'intambara ya mbere isi yose mu Rwanda indaki rero iri hejuru y'isantre bita Bruxelles Bruxelles cyangwa Bruxelles abajya i Bruxelles barayizi ikaba yarabanzirizaga ibirindiro nyamukuru by'abadage mu ntambara ya mbere isi yose iyi nayo yarakoresheje cyane ubwo ahangaha basaza nkuko bitubwira hari ibirwanisho imbunda bakoreshaga nazo zirasa zireba ababirigi bari hakurya igoma murakoze cyane muramutse mufite ibindi mushaka gusobanukirwa mwambaze numva abaturage baturi ahangaha baba bavuga iki kuri ibi bisigisigi cyangwa se aya masigaratongo abaturage baturi aha kuko wenda benshi abahagenda nurabona nabahahinga ntabwo babisobanukiwe neza bamwe ntabwo babisobanukiwe ku buryo ubona ko ari nk'umuntu uza amateka ukunda amateka ntabwo yaza kwangiza ngo anahahinge ko iki ni ikintu nyaburanga ubwo nyaburanga gishobora kwinjiza amadovize menshi bakakibungabunze ariko nabo bamwe muri bo baravuga bati ibi byaratereranywe hari ababibona nk'ahantu ho guhinga cyangwa se bakabona n'ibintu bisanzwe abandi babizi neza bajijutse bavuga bati haratereranywe hagombye kubyazwa umusaruro hakabinjiriza amadovize Yes rero mwumvishe byinshi tuzengurutse ahangaha tumenye byinshi kuri indaki ahangaha ni indaki nkuko twagiye tubisobanurirwa mu mateka ni indaki yarwaniwemo intambara ya mbere y'isi yose ahatsindiwe abadage reka mubwire ngo mu biganiro bya BTN mukurikira byinshi tubagerera henshi ariko noneho tuzaba tugenda tunagera by'umwihariko mu kiganiro Tembera Rwanda tuzaba tugenda tugera kuri site turistike nshyashya turebe ese koko aho hantu ntabwo bishoboka ko leta yahashyira ingufu cyangwa se ikanakangurira abantu kurushaho kugenda bahasura teye isoni kuba umuntu yabatuye mu mujyi wa Rubavu akaba atarazamuka umusozi wa Nemba tukabyuka dukora siporo ariko ntiturashe kuzamuka uno musozi nyamara uyu musozi nk'uko mwagiye mubibona kugera hejuru uba wakoze siporo nyinshi icyo kiba cyakurenze uba waruhutse uba wakoze byinshi bigiye bitandukanye Reka ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugicumbikira ahangaha mbararikire gukomeza gukurikirana ibiganiro BTN TV ibategurira. Ndi Imana Yunda Jean Paul. Bye bye, ciao ciao.